muvandimwe data nongeye kuguha ikaze muri uyu mwanya mwiza wo kwiga ijambo ry'imana ngewe ndi musoni furaviye reka tujye mbere dusenge mbere yuko twiga ibyanditswe byera mana nziza uhoraho wowe ufite ubushobozi bwo guhindura ukoresheje umwuka wibera ukoresheje ijambo ryawe wowe uvuga bikaba wategeka bigakomera muri iki gihe nk’iki ngiki kigoranye cy'intege nkeya kandi cyuzuye ubugome bwa satani turagutabaza ngo ubane natwe turagushimira ko waturinze waducishije muri byinshi kandi wongeye kuduha amahirwe yo guha agaciro ibyanditswe byera byarabigiye kuvugwa kuri iyi saha ngaho rero bumbura imitima yacu kandi ku musozo w'iri jambo ubwo ugenderera abandi natwe ntudusige mw'uka we wera kaba imitima yacu ayibumburire kwakirira ijambo kugira ngo n'irigera muri twe rigire impinduka idasanzwe rizana tubisabye mu izina rya esu amen nk'uko nabikubwiye ndi Musoni ni furaviye tugiye kujya mbere twiga ijambo ry'imana tugiye kwigana ikigisho cyiza gifite insanganyamatsiko ivuga ngo igishushanyo mbonera cy'agakiza igishushanyo mbonera cy'agakiza mu by'ukuri abantu benshi iyo witegereje ibintu biriho uyu munsi wa none iyo urebye ukuntu abantu basenga iyo urebye ukuntu abantu baririmba iyo urebye ukuntu abantu babwiriza iyo urebye ukuntu abantu babayeho iyo urebye ukuntu abantu bavuga iby'agakiza iyo abantu barimo kuvuga uko bakakiriye iyo abantu barimo gutanga ibimenyetso byerekana yuko agakiza kabagezemo bigutera kwibaza neza ese agakiza abantu barimo kuvuga barimo kuririmba agakiza abantu barimo kuvuga ko baboneye ibimenyetso niko gakiza kari mu bitekerezo by'imana ese niko gakiza kizwe mu nama y'agakiza ese ako gakiza niko karanze ababyeyi bacu ba mbere kandi akaba ari ko katumye Yesu ajya i karuvari ese ako gakiza uyu munsi wa none tubwirwa n'ibyanditswe byera karasa n'agakiza abantu barimo kuvuga uyu munsi wa none ura n'umuntu wese akakubwira tuba nakiriye agakiza umuntu mukaganira tuba mfite agakiza harimo abafite amatariki harimo abafite amasaha n'iki ariko nagira ngo mbabaze ese uyu munsi wa none kwihan ibwanditswe byera byagennye kwihan imana yashyizeho uburyo imana yagennye kwiyunga n'abantu ese uyu munsi wa none uburyo abantu barimo kubifata niko ibyanditswe byera bibivuga fatanya nanjye guha agaciro iyi nsanganyamatsiko no kuyitega amatwi cyane igishushanyo mbonera cy'agakiza abishyushyu israel bava mu Egiputa, imana yari iri kumwe nabo kandi murabizi mu buryo butatu imana yabigaragarizaga bwa mbere imana yari iri kumwe nabo mu nkingi y'igicu yagendanaga nabo ku manywa kandi imana yari iri kumwe nabo mu nkingi y'umuriro yagendanaga nabo nijoro kandi imana yagendanaga nabo mu buryo bw'igitare cyagendanaga nabo kandi iki gitare nicyo cyari isoko bakuragaho amazi bivuze rero ngo urugendo rw'ibyimana yaba mu bihe tubona ari ku manywa yaba mu bihe tubona ari umwijima w'icuraburindi mu bitekerezo by'abantu dukwiye kumenya yuko urugendo rw'imana rukwiye gukomeza kubera ko imana yacu ni igitare ntifite ubushobozi bwo gutuma dukomeza urugendo rero data nagira ngo nkubwire yuko imana yari ifite umugambi kuri bo kandi yarabayoboye imana yari ifite icyifuzo cyo gutangaza igishushanyo mbonera kirimo umushinga wayo umugambi wayo ingengo y'imari bizayitwara kugira ngo ukemure ikibazo cy'icyaha igihe bizatwara uburyo ibyo bihe bizasimburana imana yarabifashe byose ibishyira mu gishushanyo mbonera cy'agakiza iki kita ubuturo bwera bivuze ngo iki rero mu buturo bwera niho umushinga w'imana ifitiye inyokomuntu wumvikanaga kandi ukaba washyikirwa n'inyoko muntu kandi mu buturo bwera niho imigambi y'imana yagombaga kuba yamenyekana ku bantu bakamenya aho biva n'aho bijya ikindi kandi ingengo y'imari buriya buri mushinga wose ugira ingengo y'imari uzatwara ubu buryo nagira ngo nkubwire yuko ingengo y'imari byari gusaba kugira ngo ikibazo cy'icyaa gikemuke iyi ngengo y'imari yasabaga ubuzima amaraso kwitanga kwa yesu kristo niyo mpamvu ibyanditswe ibiyara bitubwira ko twacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi mu magambo make amaraso ya yesu yarahagaze ingengo y'imari yari gutwarwa kugira ngo ikibazo gikemuke noneho ikindi kandi uburyo ibihe byagombaga kugenda bisimburana byari byihishe muri iki gishushanyo mbone cyitwa ubuturo bwera ubuturo bwera rero bwari bufite umugambi wabwo udasanzwe kubera iki nimureba neza muri bibiliya zanyu muri zaburi dawidi yabyanditseho ayobowe n'umwuka w'imana muri zaburi igice cya mirongo irindwi na karindwi zaburiya mirongo irindwi na karindwi umurongo wa cumi na kane ibyanditswe byera birambwira ngo iki murongo wa cumi na kane zaburiya mirongo irindwi na karindwi umurongo wa cumi na kane bibiliya avuga mana inzira yawe irahera muri bibiriya z'icyongereza bakoresha ijambo Sanctuary cyangwa se ubuturo rero mana inzira yawe irahera ninde mana ikomeye iwanye n'imana rurema inzira y'imana y'umugambi wayo n'icyerekezo cyo gukiza abantu byari mu buturo bwera rero ubuturo bwera bwagiye buhabwa amazina atandukanye icya mbere imana ubwayo niyo yabwise ubuturo bwera mu kuva makumyabiri na gatanu kuva igice cya makumyabiri na gatanu umurongo wa munani bibiriya igaragaza amagambo akomeye n'akunze avuga ngo kandi bandemere ubuturo bwera nture hagati muri bo mu magambo make ubuturo bwera bwiske ubuturo bwera bizamukiye ku mushinga utari umushinga w'abantu bashakaga guturana n'imana ahubwo n’Imana yashakaga gutura hagati mu bantu kugira ngo ikemure ibibazo iri kumwe na bo ibyanditswe byera biratangaje ese wambaza ngo guturana n'imana byarakunze yego rwose ibyanditswe byera bigaragaza neza muri matayo igice cya mbere matayo igice cya mbere hari amagambo nakunze cyane matayo igice cya mbere umurongo wa makumyabiri na gatatu bibiriya ivuga uko yesu yagombaga kuvuka bibiriya iravuga ngo dore umwari azasama inda kandi azabyara umuhungu azitwa emanuel risobanurwa ngo imana iri kumwe natwe amen bivuze ngo rero banje kutwereka umugambi imana yari ifite ku buturo bwera banatweretse umugambi imana yari ifite ku kuvuka kwa yesu ibi bintu biratwereka yuko ubuturo bwera na yesu ubuturo bwera cyari igishushanyo mbonera cy'agakiza kerekana yesu kirisito mu magambo make buri kantu kose rero k'ubuturo bwera tugomba kumenya ko kari kagize ibyagombaga kuranga yesu kandi byashushanyaga yesu kirisito amen ijambo ry'imana ritubwira ngo iki rero ubu buturo bwera bwiswe irindi zina ntabibabwiye ngo ntabwo bwitwaga ubuturo bwera gusa bwitwaga amazina atandukanye reka turebe muri bibiliya mu byakozwe n'intumwe byakozwe n'intumwa igice cya karindwi abahageze mujye mwitoza no gukoresha bibiliya irafasha ibyakozwe n'intumwa igice cya karindwi ibyanditswe byera biravuga ngo iki ibyakozwe n'intumwa igice cya karindwi ku murongo wa mirongo ine na kane bibiriya iravuga ngo iki baso gokuruza bari bafite ihema ry'ubuhamya bari mu butayu nk'uko iyavuganye na Mose yamutegetse kuri rema arishushanije n'icyitegererezo cy'iryo yabonye amen mu magambo make iri somo riratwereka ko Mose imana imuha igishushanyo mbonera cy'agakiza cy'ubuturo bwera yamubwiye ko ubwo buturo bwera bugomba gukurikiza amategeko y'uko ubwo ijuru buteye bivuze ngo iki rero agakiza abantu bagomba kuba bafite uyu munsi wa none kagomba kuba ariko ko gakiza imana yagennye mu nama y'agakiza kandi ako gakiza kakaba gafitanye isano n'ubuturo bwera bwo mu ijuru ikibazo rero dufite uyu munsi amadini ntabwo azi iki kintu cyitwa ubuturo bwera ndetse abantu benshi ntibazi niyo biva niyo byerekera utamenya ubuturo bwera ntushobora kumenya iby'inama y'agakiza utamenya iby'inama y'agakiza ntumenye n'iby'ubuturo bwera bwo ku isi ntiwamenya icyo kirisita arimo gukora uyu munsi wa none mu buturo bwera bwo mu ijoro inshuti yanjye rero bwiswe ubuturo bwiswe ihema ry'ubuhamya mu magambo make niho imana yahamirizaga yuko inezerewe niho imana yahamirizaga yuko amateka y'agakiza umuntu ayakiriye ikindi iri hema ryiswe ihema ry'ukuri nimureba neza muri bibiliya zanyu mu baheburayo, abo turi kumwe tunyaruke muri biya zanyu mu baheburayo igice cya munani umurongo wa kabiri bibiriya iravuga ngo iki mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki dufite umutambi mukuru umeze uryo wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane yo mu ijoro umurongo wa kabiri ukorera aheraho mu ihema ry'ukuri iryo batabambye ahubwo ryabambwe n'umwami imana mu magambo make ubuturo bwera ryari ihema rihamya iby'ukuri kw'imana ariko ryari ifotokopi ihema nyakuri ryari mu ijoro ku bw'ibyo rero niba mubyibuka neza bibiriya iravuga ngo iki bibiriya igaragaza neza yuko muri matayo igice cya gatandatu wa cumi yesu asenga yaravuze ngo ibyo ushaka ni musenga mujye muvuga ngo ibyo ushaka bibeho mu ijoro nk'uko bibaho mu isi ku bw'ibyo rero ubuturo bwera bwari bushinzwe gutuma ubushake imana ifite ari bwo busohora ku munyabyaha amen rero iki kintu kirakomeye iri irihema nanone ryiswe ihema ry'ibonaniro nimureba neza mu kuva igice cya makumyabiri n'icyenda umurongo wa mirongo ine na kabiri umurongo wa mirongo ine na kabiri ndawukunda cyane kuva mirongo makumyabiri kuva igice cya makumyabiri n'icyenda umurongo wa mirongo ine na kabiri haranditse ngo iki dusome haranditse ngo mu bihe byanyu byose kiba igitambo cyoswa kidasiba gitambirwa ku muryango w'ihema ry'ibonaniro imbere y'uwiteka aho niho nzajya mbonanira namwe nkahavuganira namwe amen imana yagenye yuko yagombaga kubonana n'abantu kandi ikavugana nabo mbere yaho imana yavuganaga n'abantu ariko kuyibona byari ibindi bindi rero inshuti zanjye mu buturo bwera imana yari yagennye kwizaza ibonana n'abantu kandi ikavugana nabo muri kirisito Yesu rero naho twagiriyemo amahirwe yo kubonana n'imana kandi tukavugana nayo amen ubuturo bwera niho imana yahurizaga ibyo mu ijoro no mu isi kandi byose byashushanyaga yesu kubera iki reka mbabwire inshuti zanjye twagiye duhura n'ibihe bikomeye kandi abantu batigeze bamenya yuko kirisito we gisubizo kirisito ariwe ipfundo ry'imana ryo gukemura ikibazo cy'inyokomuntu aba bantu barahabye reka turebe mu befeso ubutumwa bwiza urwandiko pawulo yandikiye abefeso harimo amagambo dukunda cyane abantu benshi bakunda kuvuga ariko uyu munsi wanone afite uburemere bukomeye ese ibyanditswe byera biravuga ngo iki igice cya mbere umurongo wa cyenda kugeza ku wa cumi bibiri iravuga ngo itumenyesheje ubwira bw'ibyo ishaka ku bw'ineza y'ubushake bwayo ari byo yagambiriye kera kugira ngo ibihe nibisohora ibone uko iteraniriza ibintu byose muri kristo ari ibiri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi amen kubwibyo rero nagira ngo nkwibutse nchuti zanjye imana yari yaragize umugambi wo guteranyiriza ibintu byose muri yesu kristo ari byo mu ijuru ari ariobyo mu isi kubwibyo rero igishushanyo mbonera cyerekana ubwo buryo imana yateranyirije ibintu muri yesu igishushanyo mbonera cyabyo ntakindi ni ubuturo bwera kuko buri kintu cyose cyo mu buturo butro bea erekana uburyoimiish ibyo mu n'imigisha y'ibyo mwijuru imana yabihurije hamwe muri yesu kristo ni yo mpamvu iyo tumwakiriye tuba twakiriye imigisha y'imana iyo mwijuru ndetse n'imigisha ya yo muri ubu buzima reka rero twihuta ngira ikintu nkubwira gikomeye ubuturo bwera bwagombaga kubaka hakurikije ubwo mwijuru ko buteye mose ntago yari afite umwanya wo kwishyiriraho imitekerezo bye cyangwa ngo agorore pura imana cyangwa ngo cyo gishushanyo akibone inenge unaka byakosora ahubwo ijambo rikomeye ry'imana nemera kandi namwe mwemera ritubwira ngo iki mubaheburayo igice cya munani abaheburayo igice cya munani umurongo wa gatanu bibiri biravuga ngo kandi umurimo abo bakora ni igishushanyo n'igicucu cy'ibyo mu ijuru nk'uko Mose yabwiwe n'imana agiye kurema kuremaryahema ngo gira umwete wo gukora byose ukurikije icyitegererezo werekewe kuri wa musozi amen umusozi yari ariho ni umusozi wa sinayi kandi kuri uwo musozi niwo yaherewe ipica nshuti zanjye ngendan giramba mbabwirengu uyu munsi wa none abantu benshi barashaka kwakira ipica iby'imana ariko batari ku musozi wa sinayi abantu ntibashaka kwemera iby'imana ibabwira ahubwo barashaka kubigorora niyo mpamvu uyu munsi wa none bibiri iricareka rikavuga ngo iki ni iki abanyamadini bati ahangaha imana yashakaga kuvuga gutya ariko mureke natwe dushyire muri logike dushyire mu nyurabwenge ubu ibintu bishatse kuvuga gutya na gutya ipica gakiza igishushanyo mbonera cy'agakiza kitubwira ko imana n'iyi ifite uburyo bwo kudukiza twe ntabwo dufite uburyo bwo kuyigorora uburyo yagennye bwo kudukizamo bw'iki kibazo gikomeye abayahudi bagize rero hari amabwiriza yagombaga gukurikizwa mu kubaka ubuturo bwera mbega ihema rikomeye ihema ryashushanyaga umubiri wa yesu rigashushanya igitambo cye, rigashushanya ahazaza hacu rigashushanya urukundo rw'imana rikanazamuka rigashushanya kugaruka kwa yesu iri hema ririmo amateka akomeye reka dukomeze tujyane ndajya mubwira inshuti yanjye ryagombaga kubakwa n'intoki z'abantu Mu mwijura imana yari ifite amatsinda atatu y'abamarayika akomeye imana ubwayo yari isanzwe ivuga bikaba yategeka bigakomera ariko iri hema imana yemeye yuko hagomba kuboneka uruhare rw'abantu ibi bintu byashushanyaga yuko imana yagombaga kuzifashisha ubumuntu kugira ngo ibone uko yinjiza mu bantu ubumana ibyo byasabye iki byasabaga yuko kirisito agomba kuvukira kwa Mariya noneho maria yari afite ubumuntu ubumana bugaca muri mwuka wera yarangiza agasaminda ya mwuka wera ameni ngiri ibanga ry'agakiza n'uyu munsi wa none inyigisho yose yerekana yuko imana ifite icyo ishaka gukora ariko umuntu nti yerekane yuko hari umuntu umuntu afite uruhare rwo kwakira icyo imana ishaka gukora ngo gikorere muri we iyo nyigisho iba ari inyigisho y'ibinyoma ikindi gikomeye imana yari yategetse iba izakoreshwa mu buturo bwera mu kubwubaka uko bazabikoresha ibyo byose byari gahunda y'ijuru ntawagombaga kubikosora umuntu yagombaga kugendera mu bushake bw'imana hari itegeko ryagombaga kugenga ubu buturo bwera n'ibizabukorerwamo byose ryari itegeko ry'ubushake no kwemezwa n'umutimanama amen mu magambo make kwemezwa n'ubushake bwawe n'umutimanama nibyo agakiza kubakiyeho nta muntu ugomba gutotwa ku byo yizera nta muntu ugomba gufatirwa umwanzuro runaka n'umuyobozi w'idini uwo ari we wese nta n'umuntu ugomba kugira ikintu cyose akora adakoresheje umutimanama we ngo iki kintu kitwa umudendezo kandi ubuturo bwari bwari bwubakiye ku mudendezo nshuti yanjye hari amagambo nasomye ni amagambo nasomye arantangaza cyane uburyo ubuturo bwera bw'imana gahunda y'imana yubakiye ku bushake no kwemezwa n'umutima n'umutimanamba muri ino minsi amadini menshi akoresha ibintu byo gusa naho bakinisha imitwe y'abantu bakavuga bati kanaka wowe uze kujya imbere ya kanaka na werekwe unurangiza umubwire ibinibi kuko turashaka uyu muntu uko areka icyaha afite icyaha cy'ubusambanyi kandi urabona ni umukozi w'imana wowe turabizi uze kugenda uvuge yuko umweretswe kandi ko imana igiye kumukubita urushyi niba titeguye kureka bwa busambanye wa muntu bamubwira bya byatu gahaguruka tbwimana imvumbuye ndihanye ariko naga mbabwire insuti zanjye ubuturo bwera ubushake no kwemezwa n'umutimanama biciye mu mbaraga ya mwuka wera nibyo byonyine nibwo ubuturo bwera nibyooyinuutobweabwari bwubakeho kandi niko umurimo wa kristo wubatse rero ikindi kintu gikomeye nagira ngo ia babiruk hari amagambo kunze yanditse page 281 ni gisho cy'amirongo baranditse ngo kwiyegurira imana hamwe n'umwuka wo kwitanga nibyo byari ibintu by'ibanze bisabwa mu kubakira isumba byose ubuturo n'uyu munsi wa none gutuma umutima wawe umutima wawe umubiri wawe uhinduka ubuturo bwera bw'imana byubakiye ku bushake bwawe byubakiye ku mwuka wo kwitanga kwawe uramutse nta mwanya ubifite cyangwa ukabisuzugura ntuzagire ngo harunduza uzagukorera urwo rugendo rero ubu buturo bwera bwari bugizwe n'imigabane ibiri ari ahera nahera hera cyane icyakora kubera ko rwari rufite n'urukuta cyangwa se ihema rifunga urugo byatumaga abantu bagira ngo ni imigabane itatu ariko